nimba uri umuyobozi mubi ukaba uri kunyumva ukaba uri igikoresho cya Satani akavuga ngo ni umu FPR ngo nta kuntu akantu nka kare ako kankura mu nzu nyimara kuza ku Murabyo TV nyimara gutanga kira kiganiro narahamagawe na icyangombwa nkaba narakibonye umwa abafashe umwanya bitekerezaho barabikemura Imana ibaho umugisha birababaje kuba umuntu afatwa akafungwa wagera imbere bari abantu barimo imbere nabo ho kugira bakubwira ati pole bagatangira kwaka amafaranga ngo yita ngo ya buje waba utayafite ugakubitwa inkoni nkiza kabwa ikintu kijyanye na hari naboneye muri brigade gitari cyiza nacyo basakikosore ikintu kijyanye n'ubucucike ugiye kuri toilet minute nisago ni umuntu tutari washira ukumva baragukubita urugi kandi urimo amapingo nawe muyobozi n'umwana wawe nta wamenya nejo nawe ashobora gura n'akabazo ugasanga hahantu arahagiye kandi cyangwa se wenda watwaye wanyweye namwe ba polisi we nimushyire mu gushishozi reka kwishyira uwo muvumo w'amaraso ujya kurasa umuntu Bakunzi bacu nshuti z'umurabyo twongeye kubasuhuza aho muherereye hose mu mpande nye zisi turasuhuza umunyarwanda wumva urimi rw'ikinyarwanda ibiganiro byacu twabwiye ko bihari ni byinshi turi kwategura muri uwo mwaka turi ku biganiro n'ubundi bisesenguye kuri politiki y'igihugu cyacu cy'u Rwanda turi kureba ibyo kurwanya karengane ruswa n'ibindi turagira ngo rero uyu munsi n'ubundi mwongere mutwibuke ya nkunga yacu duhora tubasaba cyandi tubasaba tubikuye ku mutima namwe mukayiduhamo bibikuye ku mutima yo kudukorera like mukadukorera share mukadukora subscribe abatari yandikishije rwose mwiyandikishije kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibagiraho muri abambere turabashimira rero cyane mwebwe mudahwema kudutera iyo nkunga kandi mwebwe mwakoze subscribe mukayikomeraho muri abagaciro cyane rwose murakoze cyane turabashimiye byimazeyo uyu munsi rero tubafitiye umutumirwa Maramwibuka Imbarushimana Joel ntabwo ari ubwambere aje kuri channel yacu ubwambere yaje kwerekana karengane yakorewe n'inzego zitandukanye za leta ndetse aza no kwerekana uburyo yatswe ruswa ariko yanga kuyitanga agasaba ko bamuha icyo bita resi cyangwa se gitanse y'ayo mafaranga bashaka kubahamo ruswa ariko urumva nyine ko batari nabo batari kubyemera yakomeje rero guhagarara ku cyubahiro cy'umunyarwanda kandi ukunda u Rwanda aho nabiharaniye kuko avuye muri Kenya aje mu Rwanda gushobora imari mu gihe yabonaga abandi benshi bari guhunga igihugu cy'u Rwanda bagenda bamunyiraho aho yari ari muri Kenya afite akazi keza arangije no kwiga aryoshye ariko aravangurika ngiye kiriya gihugu nemere ngiye n'inkije mu bari guhunga bose igihugu cyanjye cyambyaye nge gushora imari yaraje rero ariko yaje yizeye ko bizamugendekera neza ahageze atangira kujya mu cyamunara gura inzu ho bayiguze yanga kwisohokamo biba ibintu birebire cyane bamwe icyangombwa cy'inzu baramusiragiza baramutera namwohereza mu nkiko ajya mu nkiko arasiragira imyaka ibiri yose yaje kuruhukira ku Murabyo TV ahageze yavuze akarengane ke inzego z'ubuyobozi zo hejuru zireberera umuturage zabyumvise vuba ziramuhamagara ziramufasha ziramurenganura uyu munsi aje kuvuga ikimana yamukoreye aje gushima ko yarenganuwe ko yahagaze ku cyubahiro cye akanga kugurisha igihugu yutanze ruswa burya ugurisha igihugu cyawe aba ubona dindije iterambere y'igihugu cyawe ibyo byose rero yarabyanze akomeza guhagara ku cyubahiro cye ndetse n'icyubahiro cy'igihugu cye cyamubyaye uyu munsi rero agiye gutangira ababwira ubuhamya bwe ababwire inzira ndende byaciyemo kugira ngo arenganurwe uyu munsi afite ishimwe afite ijambo Nuri bwiharira ijambo nge ntacyo mfite cyo kumubaza naramubajije bihagije uyu munsi ari harira ijambo avuge wenyine avuge amashimwe afite avuge yagire n'icyabwira umunyarwanda urabuteza amatwi ushaka kugura uburenganzira bwe kandi uburenganzira bw'umunyarwanda ninde kumirwa ntavugerwa n'uburenganzira nyine ntabwo agomba kugura uburenganzira bwe ntagomba gutanga ruswa kugira ngo ahabwe service ntagomba kurengana ngo acicike agomba kubivuga kugira ngo inzego zo hejuru zirebere umuturage zibashe kumurenganura reka rero muho mwanya ravuze umwanya munini ko ntari bwongere gufata ijambo ni ugiye kuvuga wenyine mu mutegera amatwi mu mukurikire nifuza ko umunyarwanda wese wumva urimo rw'ikinyarwanda ariko cyane umunyarwanda wese utuye mu gihugu cy'u Rwanda hari benshi bampamagaye bari mu bihugu byo hanze bavuga ngo mu Rwanda ni umuco uwo mucuro hari ukwaka ruswa ngo nabo baje kwaka ibyangombwa by'ubutaka bwabo bibagendera kira gutyo ariko mbarushije Imana twamuzanye Joel kugira ngo abahamirize ko gutanga ruswa atari umuti w'ikibazo kandi gutanga ruswa atari itegeko kandi gutanga ruswa bitaneme umunyarwanda wese yagombye kubikora mu muco
reka mwakire Joel turakwakiriye murakoze cyane ushatse twanasuhuzanya murakoze watangira rwa suhuza abadukurikiye baduteza amatwi ukababwira namazina yawe naho turutse amazina yanjye nitwa Mbarushimana Joel nkaba nturutse Gikondo mu murenge wa Kigarama nkaba naje kugira ngo tuganire kandi nkabasuhuza abanyarwanda bose muri rusange abari mu gihugu n'abari hanze bose ku isano ryatandukanye mbabwira ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe muri rusange urabasuhuje rero hari abakubonye bwa mbere batamenye ibyakubayeho bwashize turagira ngo ubushize waraduhamagaye na telefone yawe uraduhamagara ufite intimba ufite n'agahinda muri make ibyari byakubayeho mu magambo make kugira ngo banze usasire ishimwe ryawe hanyuma nyuma umaze kuvuga ibyakubayeho kuba kubonye bwa mbere uze kutwerekana n'undi nzira byaciyemo bikemuka nyuma yuko uje gutanga ikiganiro kuri channel yacu umurabiti ya murakoze cyane nagiraga mbanze mbashimire abanyamakuru ku mwanya mu mpaye ariko reka tusenge Imana ubundi dukomeze ikiganiro mu izina ryawe Yesu Imana ikomeye Imana iri mu ijuru Imana iri hejuru y'amajuru Imana izahoraho iteka ryose Imana yo kwiringirwa Imana yisumba byose ciye bugufi imbereza awe Mana ngushima nguhimbaza kandi ngushimira kuri Imana igira neza Imana yo kwiringirwa mbere na mbere reka umbabarire ibyaha byanjye bicumuro byanjye gukiranirwa kwanjye kose kuko uri Imana nyamana Mana rero ngushimiye ko wemeye ko tusubira guhura n'aba banyamakuru b'umubavu b'umurabyo TV Mana ubampere umugisha kandi ukomeze ubagure uko bwije uko bukeye Mana rero ngushimiye ubuntu bwawe ngushimiye kugira neza kwawe ngushimiye kugihugu cyiza cy'u Rwanda waduhaye ngushimiye kubuyobozi waduhaye ngushimiye n'ibindi byose wagiye ukora nk'Imana Mana rero turakwiyambaje muri iki kiganiro utube hafi kuri Imana igira neza icyubahiro kibi cyawe mu ijuru no mu isi none n'iteka ryose amen ngo noneho wajya watangira kugira ngo usangize nyine abakubonye bwa mbere mu ncamake uhamye bwawe ubundi byatangiye bite waje uturutse he uvuge mu ncamake si mwakubirambura nko birambura ubushize ariko mu ncamake okay ikiganiro cy'uyu munsi ntabwo ndi busubire mu byo navuze abenshi mushaka kubyumva mwasubira inyuma mwaza kureba kuri video y'ubushize mwareba ikiganiro cyatambutse uyu munsi naje gushima nde navuga ko ibyo mvuga ndabivuga mu magambo abiri hari ugushima hari no gutanga igitekerezo ariko mu bijyanye ibyo ushaka gushima uyu munsi ikintu cya mbere ni kukarengane na narakorewe uko nababwiye muri video y'ubushize ukuntu nakoreye Kenya akazi keza mbayeho mu buzima bwiza ariko mbona ko ari ngombwa konza mu gihugu cy'u Rwanda kuhakorera ari nacyo gihugu cyanjye ari cyo gihugu tuvukamo kugira ngo tugiteze imbere mu buryo bw'umusoro no mu bindi bindi kuko ni igihugu cyacu dukunda cyane kandi Imana yaduhaye igihugu cyiza cyane tuzaze twumva ko ari ishema umunyarwanda wese ahari uzazumva ko ari ishema kuba uri umunyarwanda kuko dufite igihugu cyiza cyane kirimwe umwihariko ya rero sinsubiye mu bya kera icyo nashaka kuvuga nababwiye ku karengane k'inzu naraguze muri cyamunara hanyuma haza kubonekamo ibintu by'ibibazo nkosora n'umunyamakuru yaravuze hafi imyaka ibiri imyaka ine igiye gushira nagize nkimara kuyigura nagiye mpura n'ibibazo byinshi gushaka icyangombwa ndakibura kunshora mu manza guhura n'ubutarazi kabije harimo ibintu bigiye bitandukanye ntiriwe nsubiramo kuko muzabibona muri video y'ubushize ariko ikinsanye aka kanya ikinzanye hano nicaye hano ni ukugira ngo nshimire abayobozi bacu b'igihugu cyacu cy'u Rwanda narabatabaje ariko mbere na mbere ndashimira Imana nkashimira n'abayobozi naratabaje mvuga karengane nagize kiyo nzu ukuntu basiragije kubona icyangombwa ukuntu byangoye ibintu byinshi byinshi nagiye mpura nabyo bigoye bikomeye ariko nkaba nshimira abayobozi bacu
nyimara kuza ku Murabyo TV nyimara gutanga kira kiganiro narahamagawe n'abayobozi nahamagawe n'umukuru wa police muri mu karere ka Kicukiro turaganira na bagenzi biwe mbonera no kubashimira Imana ibahe umugisha baranganirije bangira inama ba mu bintu bigiye bitandukanye kandi iyo nama narayibashimiye yakibyeyi bangiriye nyuma yaho bambwira ko ibintu byanjye byose ko bumvishije ikiganiro nagiranye n'umunyamakuru k'ikiganiro cyanjye cyose bacyumvishije ko tugiye kugufasha rero ndashimira Imana nshimira n'abayobozi kuko barabikoze koko ibyo nasabye kwari kugira ngo mbone icyangombwa cy'inzu yanjye inzu yanjye ngire uburenganzira bwisesuye rero nkabashimira abayobozi ko babikoze icyangombwa nkaba narakibonye ababigizeho ababifasheho umwanya bitekerezaho barabikemura Imana ibahe umugisha muri rusange abayobozi bose Imana ibahe umugisha shimira n'abayobozi b'ikigo cya Rand Center Imana ibahe umugisha nabo babaye ababyeyi beza ibintu barabikora bigenda mu buryo ubu nkaba ndi hano ndi gushima vuga ko icyangombwa cyanjye cy'inzu nakibonye inzu yanjye nyanditseho icyangombwa ndagifite rero mbishimiye Imana shimira n'ubuyobozi bwabimfashijemo aribo babayobozi beza nababwiraga abayobozi beza abanyarwanda abanyarwandakazi aho muri hose hari abayobozi beza babereyeho kugira ngo badufashe mu bibazo duhura nabyo ntitukaze twihererana ibibazo nimba uhuye n'ikibazo vuga ikibazo cyawe hari abayobozi babereyeho kugira ngo bakemure cya kibazo cyawe kugira ngo ibintu byawe byose bice mu nzira neza rero njyewe ndi hano mbabwira ngo Imana yakoze ibikomeye mfite ibyishimo mu mutima wanjye mfite amashimwe mu mutima wanjye icyangombwa narakibonye kuko nanjye ndizera ko mu minsi iri imbere ubuzima buzabuhindutse ndi mu buzima bwiza kuko narimaze hafi imyaka ine ndi mu bukene ndi mu bibazo bitandukanye ariko ubu ndashima Imana shimira n'ubuyobozi bwacu rero banyarwanda banyarwandakazi aho muri hose ku isi n'abari hano mu gihugu cyacu nimuze tufatikanye twubake igihugu cyacu kuko turi amaboko y'igihugu cyacu nkiba Nairobi nkihakorera hari ahantu nakunze hari ahantu bita Ruaka uburenze kuri ambasade y'u Rwanda hubatse umudugudu munini cyane w'abantu baba hanze mu bihugu bigiye bitandukanye ku isi baje bubaka umudugudu munini bubakamwe ama estate akomeye cyane amazu meza bubaka supermarket yewe supermarket ya kwakira nk'abantu hafi nk'ibihumbi birenga nka 40 supermarket nini cyane muzayisure abatembera Nairobi iyo ni supermarket y'abantu bari hanze n'umudugudu bubatse w'amazu meza akezweho y'icyerekezo turimo nk'abantu baba hanze baje guteza igihugu cyabo imbere rero natwe banyarwanda banyarwandakazi nitwije gukora tujye mahanga tushake ubwo butunzi dushake ubushobozi ariko tumenye kwivuko hari umugani bakunda guca ngo amazi arashyu ariko ntibagirwe iwabo wa mbeho rero nimuze twubake igihugu cyacu muza n'ubwo bushobozi mufite muze duteze imbere igihugu cyacu mu buryo bwo gutanga umusoro mu buryo bw'ibitekerezo ariko mutibagiwe ko muri abanyarwanda ko tugomba kuzamura igihugu cyacu aho twajya guhahira hose rero nkaba mbabwira nuzagira ikibazo cyari cyo cyose ndakubwira ko ubuyobozi burahari ntabwo abayobozi bose ari babi ariko ntabwo abayobozi bose ariko baba beza abeza n'ababi bagomba kubaho ariko dukore ikintu cyakwituma turwanya ikibi cyari cyo cyose mu gihugu cy'u Rwanda cyatusubiza inyuma yaba mu bitekerezo yaba mu ma business mu bintu bye bitandukanye icyo kintu cyose tugomba kukirwanya rero nkabashimira ubuyobozi byimazeyo baramfashije mbashimira no ku bintu byinshi ngenda mbona kuntu badufashije kuri iki cyorezo cya corona bakiramo ingamba zikaze cyane mu buryo bwo kuturinda n'ibindi kubaka iyo mihanda kubaka amashuri kubaka amavuriro n'ibindi bintu bigiye bishimishije twagiye tubona n'amaso yacu ubuyobozi bwacu bwagiye bukora kandi natwe ubwacu tubishyizeho uruhare muri ya misoro yacu dutanga rero niyo nicyo kitumye ije hano kubashimira abayobozi beza Imana ikomeze ibahe umugisha ariko mbwira na babandi bagikora nabi
mwabayobozi mwe mugikora nabi ndababwira ni muhinduke kugira ngo tuha abana bacu umurage mwiza mu kinyejana kizaza abana bazadutuka abana bazatukomokaho babeho mu buzima bwiza bazaza bavuga ati turi mu gihugu cyiza gitekanye gihugu gifite umutekano ya bayobozi nimuze tufatikanye twubake igihugu cyacu nta mpamvu yo gukorera umuturage nabi wowe umuyobozi ndakubwira ngo uri umubyeyi niyo umwana akosheje umenya kuntu wa mwana umukosora kandi ukamenya no kuntu umukorera ibintu byiza bishimishije ntabwo ari kumuhutaza rero bayobozi mutakora neza namwe ndababwira ngo ni muhinduke twubake igihugu cyacu cy'u Rwanda kibi igihugu cy'amata n'ubuki kibi igihugu cyiza n'abashitsi batazatugana hirya no hino ku isi bazazi bavuga ati igihugu twagiyemo twakibonyemo urukundo rwinshi twakibonyemo ubunyangamugayo twakibonyemo ni igihugu cy'abantu bakunda Imana ni igihugu cy'abantu bafite umutima mwiza ni igihugu cy'abantu bafashanya bayobozi beza namwe bayobozi mutari beza kuko murahari ni muhinduke tufatikanye na bayobozi beza kandi muri rusange tufatikanye nk'abanyarwanda twubake igihugu cyacu rero ndakomeza mbabwira ngo Imana ikomeze ibahe ubushobozi hamwe natwe nk'abaturage kugira ngo tufatikanye kubaka igihugu cyacu cy'u Rwanda kugira ngo tuzagire ejo heza hazaza rero nabashimiraga ku butabazi mwampaye nkaba narabonye icyo cyangombwa nkaba nkifite kandi nkaba nizeye ko ibibazo narindimo bigiye kurangira n'ibindi byose ko bizagenda neza ariko nkaba mboneyeho no gutanga igitekerezo uyu munsi kwa rugushima ariko no gutanga igitekerezo numva kindi ku mutima wa munsi amasaha yatubanye makeya numva nakomerezaho nshima bayobozi beza b'igihugu cy'u Rwanda hari ikintu nangiye kubabwira mugomba kudufashamo nk'abaturage kuko twebwe tugomba kubabera amaso nkaba mboneyeho no kwibuka umuyobozi mukuru wa polisi muri mu karere ka Kicukiro Imana imuhe umugisha yambwiye ijambo ryiza ravuga ngo buri muturage wese ni nk'umuyobozi cyangwa se nawe ni polisi umuturage wari we wese agomba kuba ijisho rya mugenzi wiwe mu buryo bwo gufatikanya kubaka igihugu cyacu rero igitekerezo bayobozi nagiraga ntange hari ibintu ubona mu gihugu cyacu ukabona ni bisuzuguritse tugomba gukemura nkaba mbisabira ko kubushishozi Imana yabahaye n'ubumenyi Imana yabahaye k'ibyo bintu umuco wo kudahana umuco wo kurebera hari ibintu byinshi mwagiye abayobozi bagiye bakora mbashimira ariko hari nibyo ubona bitameze neza abayobozi bacu bagomba kukosora nkuko nabivuze muri iyi video nimo umuntu aguze nk'ikintu ugasanga bamushoye mu manza zitari ngombwa icyo kintu kiba kisuzuguritse ntabwo aba ari ikintu kiba kiyubashye rero nkaba nsaba ubuyobozi bwacu ko ibintu byose byajya ku murongo ibyo mubona bigora abaturage ibyo mubona tusitaraho bitari byiza kandi bitari bitakabaye ngombwa ko ibyo byose byakabaye byiza mukabikemura kuko hari nk'igihe nababwiye ko nafunzwe hari ikintu ushaka gusaba abayobozi bacu bagomba gukemura cyangwa se mu muco wa Kinyarwanda mbona kitari ikintu cyiza birababaje kuba umuntu afatwa akafungwa wagera imbere bari abantu barimo imbere nabo ho kugira bakubwira ati pole bagatangira kwaka amafaranga ngo yita ngo ya buje waba utayafite ukakubitwa inkoni nkiza kabwa uwo ni umuco mubi ubundi mu bantu bafunzwe ugomba kubaza umuntu ati wafatiwe iki mukamuha pole biriya bintu byo gukubitirana byo gukubita abantu mu magereza bakubitana bagira gute ngo ni amafaranga ya buje n'iki icyo kintu bayobozi beza mukirwanye uwo ni umuco mubi mu magereza ibyo bintu birahari ibyo bintu biboneye mu ma station ya polisi mbona ari ikintu kitakwiriye mu muco wa Kinyarwanda ikindi bayobozi cy'igitekerezo ndi gutanga mu bintu bijyanye hari ikintu kijyanye na hari naboneye muri brigade kitari cyiza icyo kintu nashaka bayobozi beza nimba bishoboka nacyo basagikosore ikintu kijyanye n'ubucucike hari abaraza abantu babicucika ubura n'ahantu wakandagiza ukuguru
ukabura n'ahantu wahumekera kubera abantu ngo abantu baba bacucitse umwe hano ndi hano ndi hano ndi hano ndi hano ugasanga nta buhumekero ugasanga umuntu n'umwuka wanahaherera ugasanga abarwaye indwara z'ibitunda abarwaye indwara zitandukanye baracucikanye umuntu nta burana n'ahantu kanagize kirenge ni kibazo kujya kuri toilette ugiye kuri toilette minute nisago ni umuntu tutari washira ukumva baragukubita urugi kandi urimo amapingo bayobozi beza uwo ngewe numvishije icyo kintu nakivuga kugira ngo kizakosoke uwo ni umuco utari mwiza nk'abanyarwanda tugomba kwirinda nimba ari ijambo nzakunda kumva bavuga nimba umuntu akiri muri brigade hari ntabwo nimba uri hariya umucamasa atari yagwamye icyaha uburi umwere ariko hari ahantu hari igihe ubona bakaranga abantu ugasanga umuntu n'iminsi ibiri uravuze ati iminsi ukasanga iminsi ibiri uyimazemo ubona ari nk'umwaka kubera ibibazo uburi kugenda ubona hariya muri gereza biriya rero burabucucike tufite ubushobozi twifitemo ubushobozi tugomba gutanga imisanzu nimba ari brigade zikubakwa tukagira ahantu heza aho ahantu heza abantu bisanzuye ubwiherero tukagira nimba abantu bafunzwe kuko turi mwisi ntabwo turi mwijuru amakosa agomba kubaho hari aba barengana hari aba bafite ibyaha ariko abarengana bararenganurwa ariko tukagira ahantu hisanzuye kuburyo umuntu yahabonera ubuhumekero kuko nawe muyobozi n'umwana wawe nta wamenya nejo nawe ashobora guhura n'akabazo gatunguranye yarenze ku mabwiriza cyangwa se n'iki ugasanga ahantu arahagiye kandi cyangwa se wenda watwaye wanyweye ugasanga ahantu haguteye nk'ikibazo rero tugomba gutanga umusanzu tukubaka igihugu cyacu ariko tukubaka ahantu umuntu agomba kubonera ubuhumekero n'abantu baba bagize ibyo bibazo bahura nabyo wenda bagafungwa ikindi bayobozi beza nashaka gutanga mu igitekerezo mu bintu nabyo bitashimishije urabona hano mu Rwanda ko turi mu iterambere niko n'abantu bagenda barushaho gushaka ubukire bwa buri munsi niko ubwesikoro bugenda buba bwinshi niko n'ibibazo biri kugenda biba byinshi ariko ndabizi ko bayobozi muri maso kandi natwe abaturage turi maso tufatikanyije hari ikintu tugomba kwirinda hari ubwo umuntu muganira ntimwumve ibintu kimwe akaba yakubeshyera akaba yagira gute hari ikintu uriya muco wo kurasa ukumva ngo umuntu yatorotse gereza baramurashe ukumva ngo umuntu ngo yagiyana ngo bigenze gutya ngo umuntu ararashwe banyakubahwa bayobozi b'inzego zigiye zitandukanye uriya muco nawo kuko nta tegeko itegeko ryo kwica ryavuyeho nta tegeko rivuga ngo wakoze icyaha yicwe agomba kujyanwa imbere y'ubutabera agahanwa mu buryo bwemewe n'amategeko nimba ari ukufungwa burundu agafungwa burundu nimba ari imyaka runaka bakayimufunga gutya ariko atazagira umuntu ugambanira umuntu akabwira nk'umupolisi akamubwira ati ndasira uwo muntu nauze kuvuga ko yatorotse uwo ni umuco mubi usebesha igihugu cyacu kandi ugasanga biduhaye ishusho imbi ku gihugu cyacu cy'u Rwanda rero ntawaremewe namwe bapolisi wenda ariko ntabwo mvuga polisi muri rusange navuga babandi nabo numva ngo barashe abantu batorotse ndababwira namwe nimushyiremo ubushishozi reka kwishyira uwo muvumo w'amaraso ujya kurasa umuntu kuko ushobora kumurasa n'ubundi umuntu twese tuzapfa nta myaka dufite ibihumbi n'ibihumbi buri muntu wese ari hano mu isi azapfa nta mpamvu rero yo kuvuga ngo ngugiye kurasa umuntu ngo kwera yaragiye gutoroka ngo kwera yaratorotse gereza shaka ubundi buntu nyifungiye Kicukiro hari umuntu watorotse umupolisi akora ibishoboka byose arasa amasasu atatu mu kirere kandi baje kumufata baramuzana n'ubundi arahanwa nyine yari yatorotse kandi yari yibyikise agatelefone rero n'abatoroka bagomba baratoroka ndabizi ariko umuco wo kurasa ngo uyu yatorotse ngo turamurashe uyu yatorotse ngo turamurashe nibwo aba bantu bagambanira abandi baboneraho uwo mwanya wo kugambanira abantu nanjye kuko ibyo mbivuga ni Imana yakinze akaboko hari ibintu byinshi nagiye ncamo mu muriro uteye ubwoba ariko Imana ikinga akaboko iramfasha rero namwe bapolisi mwirinde kwishyiraho urubanza rw'amaraso nimba umuntu akoze amakosa reba n'inzira wakoresha ariko utarashuriye muturage atagiye imbere y'ubutabera ngo aryozwe ibyo yakoze kandi nimba ari umwere bamugira umwere atahasubire mu muryango wiwe hari akandi gatekerezo nashaka gutanga mu buryo bwo kubaka igihugu cyacu hari abantu bayobozi beza
hari abantu muri iyi minsi ariko mu gihe cyose nagiye mba muri uyu mujyi wa Kigali mvuye mu Nairobi hari abantu bona bagenda hirya no hino basaba bitwikiriza ijoro mu mugoroba ngo bari gusaba imisanzu ngo y'inkunga ngo ya FPR ariko abo bantu cyane cyane n'abadamu abo bantu bagenda ku maduka basaba iyo misanzu usanga kenshi ari abeskoro ntabwo ari abantu ubona ari ibintu by'ukuri bari abantu rero nabo baba barimo basebesha igihugu ndabizi ko leta yacu turi maso kandi ndabizi ko tuzababera byose mu buryo bwo kubaka igihugu cyacu dutanga imisanzu by'akajagari hatarimo ibintu ubona bitagiye bisobanutse uwo ni umuco mubi ndabizi ko tuzubaka igihugu cyacu mu buryo bw'umusoro mu buryo bugiye butandukanye ariko bari abantu bitwikirije joro basaba imisanzu bari abantu ni mu buryo bwo gusebesha igihugu cyacu nabo tugomba icyo kintu nacyo byabaye ngombwa ko mbibabwira kuko mbona ari ibintu bibangamiye society nyarwanda rero bayobozi beza ibyo mwakoze ni byinshi cyane bishimishije Imana ikomeze kubaha umugisha kandi Imana ikomeze kubagirira neza kandi nibindi muracyabikora kandi tubari inyuma mu buryo bwo gutanga umusanzu mu buryo bwo gutanga ibitekerezo twubake igihugu cyacu igihugu kizira akarengane igihugu kitarimwo ngo munyangire igihugu kitarimwo ibibazo bigiye bitandukanye twubake igihugu kibereye umunyarwanda wese natwe banyarwanda namwe banyarwanda banyarwandakazi aho muri hose reka mbabwire mwirinde ikintu cyaricyo cyose kijyanye n'amacakubiri umuntu wese ugira amacakubiri wese ngiye mubona muri society nyarwanda mufata nk'umwanda amacakubiri niyo yatugejeje ahantu habi niyo yatugejeje muri genocide yakorewe abatutsi tubura inshuti tubura abavandimwe kubera iki y'amacakubiri rero baturage banyarwanda banyarwandakazi twirinde ikintu cyaricyo cyose cy'amacakubiri biriya bintu batuzanye mwa bakoloni by'amoko ndababwiza ukuri mpagazeho nta moko abaho biriya bintu munyangire n'ibindi by'amoko n'ibiki biriya bintu byose nibyo satana agenda ashyira mu mitwe yacu twubake igihugu nk'abanyarwanda tureke ibintu by'amoko tureke ibintu by'amatiku ahubwo buri muntu wese yubake yumve ko ari umunyarwanda yumve ko afite ishema nk'umunyarwanda ariko ibintu by'amatiku amoko ibiki tubireke kuko nibwo igihugu cyacu tuzaza ubukungu buzarushaho kuzamuka niko tuzarushaho kugira ibintu byiza bishining mu gihugu cyacu cy'u Rwanda kubera ko tuzaba tufatikanyije agatoki mu kandi twirinda ibintu by'amoko ibintu by'amacakubiri n'ibintu bigiye bitandukanye rero cyo nacyo nagombaga kugitangaho igitekerezo kuko nabonaga hari ibintu byinshi umuntu ababona bibongamiye society nyarwanda nimba dukora amasaha 24 kuri 28 ari abapolisi bitanga bagakora cyane inzego za gisirikare zirakora zikitanga cyane ndetse n'abandi bitanga bagakora ku buryo ducunga umutekano tugomba no gucunga umutekano ikintu cyose cyahungabanyiriza umutekano umuturage wari we wese ntabwo umuturage agomba guhungabana kuko leta yashyizemo imbaraga nayishima cyane ikintu kitwa karengane no kuba kwihanira biriya ngo ukubise umuntu ngo mwapfuye akantu gatoya mutangiye kumukubita inshyi mutangiye kugera gute icyo kintu leta ndakishimira cyane yarakirwanyije ifata ikintu kitwa gukubita no gukomeretsa ikigira icyaha gikomeye cyane icyo kintu leta mwakoze ikintu cyiza mwatekereje neza kuko hari abanyarwanda b'intagondwa baba bashaka kumena amaraso y'abandi bantu hari abanyarwanda b'intagondwa baba bashaka kurya iby'abandi bantu baruhiye bo bakirirwa ahubwo icyo bakora ni ukwirirwa bashaka kwiba abantu no kwambura abantu no kumena amaraso tukomeze tufatanye ukuboko mukundi turwanye ikintu kitwa akarengane kuri munyarwanda wese munyarwanda wese agomba kubaho akabaho mu bwisanzure mu buryo bwo gutanga igitekerezo akabaho mu buryo bwa rwo bwose mu buryo yisanzuyemo nta muntu umuhutaza ariko hari abantu ubona baba bigize iki banyira ndabizi bigira ngo abo bantu bayobozi beza tugomba gufatikanya natwe abaturage tukarwanya umuntu uwo ari we wese ushaka guhungabanya guhungabanya umutekano w'umuturage wari we wese tukamuhana byimazeyo kuko birababaje kubona ngo umuntu ararashwe cyangwa binarangiriye aho kandi wenda mu bintu by'amatamenya ari ibiki ibyo bintu tubirwanye kugira ngo twubake igihugu
kibereye buri munyarwanda wese wa munyamahanga naza tugana azaze afite sekirite yizeye kandi n'umunyarwanda yifite yizeye atugenda amasaha 20-28 nta kintu umuntu ari we wese yikanga rero nimba ari cy'umunyamakuru yambaza na ijambo n'irya wa komisi kambaza urakoze cyane kuba utambukije ishimwe ryawe nabanje kukwasa ngo wenda ngo mucama cy'ibyakwaye ho ravabona mpamva kwisubiramo ikiganiro bazahisanga ku Murabyo TV ni ikiganiro cyanditseho ko yaje gushora imari mu Rwanda bakamushyira ku mapingo yes nyuma yaho rero urumva ko mbere wari wasiragiye baragusiragiza ahantu hose ariko nagira ngo nyuma yaho yaho bagusiragirije ariko noneho ukaza guhamagara ugiye kurenganurwa harabaguteraga ubwoba mu bihe wari wararenganyijwe ubu noneho tubwire nyuma yaho umeze ute umutekano wawe urawubona gute bimeze bite nyuma yuko utabariwe nyuma yuko ntabariwe ku bibazo nahuye nabyo umutekano wanjye ndawizeye 100% kuko igihugu cyacu ifite umutekano kandi dufite abapolisi bacu dufite igisirikare kiri strong dufite abapolisi bari strong dufite inzego z'umutekano zigiye zitandukanye kandi zifatikanyije n'abaturage muri rusange jyewe umutekano wanjye ndawizeye 100% ahubwo tugomba kurwanya za ntagondwa zarizo zose zishaka kurwanya umutekano wa buri munyarwanda wese kuba intagondwa ushobora kuba intagondwa uri mu buyobozi bw'u Rwanda ushobora kuba intagondwa uri umunyarwanda cyangwa se umunyamahanga rero tugomba gufatikanya tukarwanya izo ntagondwa zitubuza umutekano wacu tukazirwanya tukazihasha tukagira cya gihugu gishininga cya gihugu kibereye umunyarwanda wari we wese noneho rero umutekano wambwiye ko ufite uko mbere werekanaga ko bakugendagaho bagufungira ubusa utazi icyuzira rero gira noneho ubutumwa utanga ku banyarwanda bumva yuko bazabona uburenganzira bwabo ari kubatanze ruswa ku banyarwanda barengana bagacicika ntibivuge igira nk'ubutumwa utanga muri rusange ubutumwa natanga muri rusange kwa ba banyarwanda bagifite ubwoba bwo kuvuga ati wenda nimvuga ngo barangirira gutya na gutya munyarwanda hari umugani bakunda guca ngo ibuye ryagaragaye ntiribarikishe isuka tufite ubuyobozi burebera buri muturage wari we wese kandi abayobozi baratureberera kandi barabihemberwa nimba ugize ikibazo reka kucecekana cya kibazo cyawe nimba umuyobozi aje akaguhohotera menya ko umuyobozi atari hejuru y'amategeko genda utange wa muyobozi nibiba ngombwa uhamagare ita umunyamakuru umubwira ati hari umuyobozi uri kundenganya muri ibi nibi cyangwa uri murantera ubwoba muri ibi nibi wa muyobozi ahanwe kuko hari n'abandi bayobozi bafunzwe hari abaministeri bafunzwe hari abantu bo mu nzego zigiye zitandukanye bafunzwe kandi bari bakomeye kubera ibyaha bagiye bakora ariko wa munyarwanda we nitugira ibintu byitwa gucejeka ukakorerwa yicarubozi ugakorerwa ibicyo ugacejeka ngo nimvuga baranyica ndakubwiza ukuri nawe uri mu bantu buhira iki buhira urwango uri mu bantu buhira ikibi noneho mu batanga ruswa nimba umuntu agiye kukubwira ati mpereza ruswa ngo kukorere iyi serivisi kandi uyemerewe ku buntu fata gerageza nushaka kumufata amajwi wa muntu ruswa narakubwira ati umuntu utanga ruswa ntaba batandukanye n'umwicanyi kuko nimba utanze ruswa hari ibintu byinshi wishe muri sosiyete nyarwanda rero ugomba kwirinda ikintu cyitwa ruswa ukumva ko igihugu gifitemo uburenganzira bukomeye cyane busesuye ukumva ko ahubwo umuntu ugomba kumufata nk'aduyi cyangwa ukamufata nk'intagondwa nimba ufite ibimenyetso bifatika ukamuhururiza inzego zirahari z'umutekano zigiye zitandukanye wa muntu bakamushyiramo ipingu bakagenda bakamushyira ahakwiriye akajya kuryozwa iryo terabwoba ryiwe cyangwa ubwo butagondwa bwiwe ariko ngiye cyo nemera nitukomeza kwirirwa dusakuza tuvuza induru nta mu bintu bitafatika nk'ibyo mbona abantu birirwa bavuga n'ibiki n'ibyo ngo ngiye sinavuga ngo ngiye sinagira gutenga ibi n'ibi n'ibi kuvuga ni ukubaka igihugu mu buryo bwiza kuvuga ni wo muti w'ikibazo niho uzatukura muri ubu bukoroni umwana satani yadushizemo ubu bukoroni bw'amoko satani yadushyizemo ubu bukoroni bw'ibintu bigiye bitandukanye umwana satani ahora tubibamo abakoroni bagiye batubibamo bagiye batandukanye byose ikizabitukuramo ni ugutobora tukavuga icyo ubona kitagenda ukakivuga ukagitanga mu itekerezo nta muntu uzakigufungira kandi n'utakigufungira nawe ndumva ataba atatekereza neza kuko
azafite akantu abura muri we ni nutanga igitekerezo kiza cyubaka yego nubwo rero reka turi no mugana ku musozo uravuze ngo umunyarwanda natinyuka vuge waruhogiye mu nkiko barakurenganya ntibakurenganura ariko noneho utera intambwe nyine uravuga waje kuvugira kuri televiziyo umurabyo TV naho warenganuriwe noneho rero ugira noneho imbaraga zitangazamakuru wazibonye muri ikibazo cyawe imbaraga zitangazamakuru nkuko umubyeyi wacu umukuru w'igihugu yakundaga kubivuga cyane mu biganiro yagira yagiye avuga ati nagiye mbibona n'abayobozi bavuga ati uko mugomba kugira uruhare abanyamakuru mu gukorera abaturage ubuvugizi rero ngiye ndavuga abanyamakuru imana ikomeze iha abanyamakuru bacu umugisha kandi ikomeze ibakomeze muri byose kuko abanyamakuru nabo ni mu bantu tugomba kubaha cyane kuko bakora akazi gakomeye baradutabariza kandi badutabariza bya bintu byacu bikagenda neza rero umunyamakuru ahari hose ni yubahwe ariko bari abanyamakuru nabo birirwa ari abanyamakuru bane nabo nenga birirwa babambika abantu ubusa babicururiza ugasanga umudamu yambaye ubusikariso ari kurata ibintu ntiriwe n'iby'amagambo y'ibishega n'ibintu nagomba kuvugira hano kuri kamera biriya bintu ni umuco mubi nabyo tugomba kubireka ahubwo wa munyamakuru we ukiga kuvuganira rubanda kuko nawe uri umwambasaderi ukiga kuvuganira rubanda ukagenda ukamenya abaturage ko babayeho ukamenya ibibazo bafite ukabishyira ahagaragara kugira bwa buyobozi bwacu tukafatikanya mugafatikanya n'ubuyobozi kugira bya bibazo bibashe gukemuka rero umunyamakuru wese ahari mu Rwanda ndamusuhuza kandi mbashimira namwe abanyamakuru bo mu Burabyo TV Imana ikomeze kuba umugisha umunyamakuru wese ahari mu Rwanda ni yubahwe nshimira inzego z'umutekano cyane cyane igisirikare n'icyubahwe ijana ku ijana kuko barakora cyane baritanga mu buryo bukomeye nshimira abapolisi bacu za nyangamugayo bari mu bapolisi nshimira baribu nshimira n'inzego zigiye zitandukanye nabo nibubahwe polisi niyubahwe igisirikare n'icyubahwe abarimu bacu nibubahwe inzego zose zigiye zitandukanye nizubahwe kandi tububahe nimba umuyobozi aguhagaritse akakubwira ati iki n'iki mwubahe wumve ko ari umuyobozi wawe kumve ko ari umubyeyi wawe nawe umubwire apana nawe guterana na umuyobozi amagambo bari abantu tubafate nk'ababyeyi bacu tubafate nk'abavandimwe ariko nawe wa muyobozi we nawe uzaza ugerageza uvugisha umwana wawe uvugisha umuntu nk'uvugisha umwana wawe muvugishe mu buryo bwa discipline bya bitutsi hari abantu bumva abayobozi batukana ibitutsi nk'iby'abashumba ugasanga umupolisi aratukana nk'iwagiye gufata nk'umuntu aramutuka ibitutsi n'iki n'iki abo bantu namwe nimwiyubahe mu magambo muvuga ariko abo ni bakeya abeza nabo ni benshi barahari abeza nabo nabo bakomeze kwisubiraho kugira ibintu bikomeze kugenda neza mu gihugu cyacu cy'u Rwanda urakoze cyane Jean Mbarushimana turagushimiye kuko ikiganiro cyiza utanze ugeje ku Banyarwanda kugira ngo buri muntu wese yabyumvise nkaba mboneyeho gushimira abantu bose bagize uruhare mu kumfasha kandi hari abagiye bampamagara bambwira pole ababa mu bihugu bitandukanye ku isi barampamagaye nabonye ubugwaneza nabonye umutima mwiza bafite baranyihanganishije bamwe bakambwira ijambo ry'Imana ryo kunyihanganisha abandi bakangira inama mu bintu byo bifatika ndetse nkashimira n'abandi bo mu Rwanda nabo bagiye bampamagara bose bangira inama babwira ngo Imana ikomeze kuba mpera umugisha kuko inama nziza mwangiriye yaranyubatse kandi yubatse umutima wanjye Imana ibibahere umugisha babwira bari hanze mwese mwampamagaye nimuze mu gihugu twubake igihugu cyacu ewana muze twubake imidugudu tuzamure twubake tutange imisoro twubake igihugu cyacu kibe igihugu cy'amata n'ubuki Mbarushimana Joel umaze kutubwira iyo nzira ndende nyine waciyemo aho byari byoroshye none ugize amahirwe urarenganuwe waje mu Rwanda ufite umugambi wo gushora imari mu Rwanda nuko bakudindije uyu munsi usubijwe ibyawe kandi waje mu ufite umugambi wo gukora business niki kigiye gukurikiraho rero nyuma y'ibyo okay iki giye gukurikiraho ubu nuko ngiye gukora business yanjye kuko mbabwiye ko ibyanjye nabibonye ubiri mu maboko yanjye nuko ngiye gukorera business mu gihugu cyanjye cy'u Rwanda kuko ndagikunda umva nta gihugu cyane utiri igihugu cy'u Rwanda igihugu cyanjye cy'u Rwanda ngifata nka paradizo ni igihugu cyiza ubu ngiye kuhakorera business yanjye mbwira n'abandi ahubwo baba mu bihugu bitandukanye nyine base tufatikanye tukore business kugira tukomeze kuzamura igihugu cyacu
Yes. Ugiye gukomeza ushore nubundi mu nyubako nkuko ari waje ubwo bugurisha. Ya mu nyubako kabisa iyo niyo business iri mu maraso yanjye. Ngura inzu ngurangurisha, ngura ikibanza nkubaka, nkongera nkaba n'iyo bukode nabona umukiriya nkagurisha, iyo niyo business ngiye gukora. Ahubwo mbwira n'abantu bafite ibishoro kandi ndabizi kandi bari hanze bafite amafaranga, muze twubake ama estate mu gihugu cyacu. Tugura tukodesha ibyo bintu bifite amafaranga, ndababwira abashoramari bashaka kuza mu Rwanda abanyarwanda, ndababwira nimuze tufatikanye gukora iyo business. Ngira ngo wahita ubyungukiramo niba ugiye kugura n'undi ugurisha inzu yawe isibijwe, ndumva naho ugiye kwishyira ku isoko kugira ngo igurwe wongere ugure n'indi ugurisha. Wahita utangana nimero za telefone kugira ngo abashaka no kugura baguhamagare. Yes, abashaka kugura hariya hantu nabwo ni karibu. Wampamagara kuri nomero 07788 75 72. 07788 75 72. Ushaka no gutanga ikindi gitekerezo wambona kuri iyo nomero. Murakoze. Iyo nyubako yabiherereye hehe? Iyo nyubako irereye hariya Kacyiru munsi ya ambasade ya Amerika muri Kanserege. Urakoze cyane, turagushimiye. Namwe turabashimiye cyane. Reka tubashimire mwebwe mwese mwari mudukurikiye muduteze amatwi kuri televiziyo yacu ubu murabyo. Turabashima cyane buryo mwakurikiye ikiganiro cya Joel Mbarushimana. Ntabwo byari byoroshye n'urugamba yanyuzemo, ariko uyu munsi arashima cyane kuko hari abayobozi beza bamufashije gukemura ikibazo, kandi akangurira buri munyarwanda wese gutinyuka akavuga akarengane kamukorerwa, akavuga umuyobozi wese umwatse ruswa agatinyuka kumutangaza kugira ngo ruswa izacike burundu, ndetse n'akarengane gacike burundu, byose biranduke mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Joel Mbarushimana rero mumvise uburyo ashimye itangazamakuru cyane, ndetse n'abakora mu nzego z'umutekano, polisi, igisirikare, abo bose n'abamufashije kugira ngo abashe kugera ku cyo yifuzaga. Yagiye agaya cyane abayobozi babi, abayisa abayobozi babi, babandi nyine batuzuza inshingano zabo neza, babandi baremerera abaturage, yabigarutseho cyane. Reka rero dukomeze tumufashe, nawe akomeza dufashe, agerageza kugenda aganira na bagenzi be aho azajya ahura nabo hose, agenda yerekana uburyo arenganuwe kandi arenganuwe biciye mu itangazamakuru. Mutinyuke rero mwese muvuge, itangazamakuru ni umuyoboro mwiza wo kugira ngo abaturage bose bagaragaze ibibazo byabo bitagenda. Uwazanye YouTube yubahwe nkuko nawe yavuze ngo umunyamakuru ari wose yubahwe. Turashimye cyane rero iki kiganiro, turiza ko gifunguye imitima y'abantu benshi. Turizera yuko twababwiye ko Murabyo ari intumwa abaturage, ari umuvugizi wa rubanda. Turizera ko mutanye kubona ko Murabyo TV ari YouTube yazigihe kugira ngo abaturage bose bisanzure, aho waba utuye hose, waba uturuka hose, uko waba ureshya kose, uko waba umeze kose, upfa kubura umunyarwanda. Yes. Wemerewe kuza kuvuga ibyawe ku Murabyo, kandi inzego zirebera umuturage zumva vuba, ziramufasha gukemura ikibazo. Nibyo turi gushaka muri iyi minsi. Turabashimiye rero, mukomeze mudukorere like, mudukorere subscribe, mudukorere share, mushyireho comment nyinshi. Ni byose iyo mubikoze byose biteranyiriza mwe kutuzanira umusaruro, nibyo bidutunze, niyo nkunga tuhora tubasaba, mwarayitugeneye kandi duhora tubashima cyane uko bwije n'uko bukeye. Imana amahoro komeze kubana namwe mwese, turabashimiye. Et tu pleures comme ça, il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Qu'est-ce qui s'est passé? Et tu pleures comme ça, il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Ijo bibaza, nigute chumute, bizaje muka, nuwe turimana. Imana yonyine niyo nkurushenge, niye duhe ingufu zo kurwanya umwanzi. Imana yonyine niyo nkurushenge, niye duhe ingufu zo kurwanya umwanzi. Ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka, nube turimana. Ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka, nube turimana.
ihanagure amarira yawe utagira usenge iyakuremye ngahihanagure amarira yawe utagira usenge iyakuremye Qu'est-ce qui s'est passé? Et tu pleures comme ça? Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Qu'est-ce qui s'est passé? Et tu pleures comme ça? Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Ne t'inquiète pas, Dieu le tout puissant.